Mwaramutse. Ngize amahirwe yo kubamenyesha yuko dufite umushyitsi udasanzwe uyu munsi. Ni we mugore wahindutse umwanditsi ukomeye mu mateka. Ariko kubera imiterere y'umurimo we w'iby'umwuka n'ivugabutumwa akora, yagiye asuzugurwa, agashyirwa hasi, agafatwa nabi mu buryo butagereranywa, bagasubiramo amagambo ye nabi, mbese yagizwe mubi kuruta abandi bantu bose kandi yarasuzuguwe. Ariko ni iby'ingenzi kuri twe kwibuka ko yari umuntu nyawe, umuntu mwiza. Yari umugore ugira urukundo, umubyeyi, umuturanyi mwiza, umuyobozi w'itorero ndetse n'inshuti. Kandi igihe cyo cyose yagiharaga kwita ku bibazo by'ubuzima n'imiryango. Ikirenze ibyo, abamuzi bose bahamya ko yagiraga umutima ukomeye kandi ushikamye ndetse ukunda Imana. Ariko mbere y'uko duhura nawe, ndashaka gufata akanya gato ngo mbibutse ibintu bike mu mwaka w'igihumbi magana cyenda na cumi. Wabaye igihe cy'impinduka zikomeye muri Amerika. Nibwo bwa mbere Leta Zunze Ubumwe za Amerika zafashwe nk'umuyobozi w'isi. Impuzandengo y'umushahara yari amadolari 750 ku mwaka. Icyizere cyo kubaho ku bagabo benshi yari imyaka 48 y'ubukuru, naho ku bagore ari imyaka 51. Naho umugati waguraga amasenti 5. Nanone kandi Teddy Roosevelt ni we muperezida wa mbere wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika wabashije kugurutsa indege. Nanone kandi ni muri iki gihe itorero ry'abadivandisiti b'umunsi wa karindwi ryatangiye gukura no kwagukira muri Leta zo mu majyepfo ya Amerika. Ibyo byabaye hashize imyaka irenga 100, aho abantu b'intwari b'ibyamamare bareba kure batangiye kwandika ibice bya mbere by'inkuru z'amateka y'itorero ryacu. Reka duhure n'umwe muri ibyo byamamare, umupayiniya uzwi cyane kandi ukundwa n'abayobozi bo muri ako karere, ari we wongu warimo kuvuga. Uzabona umwami wawe aje, uzabona umwami wawe aje mu minsi mike, uzabona umwami wawe aje mu minsi mike. Uzumva impanda ya marayika Gaburiyeli yirangira, uzumva impanda ya marayika Gaburiyeli yirangira mu minsi mike igiye kuza. Urakoze. Ni byiza cyane kuba hamwe namwe uyu munsi, kuri uyu munsi w'isabato nziza. Ikimenyetso cy'ubuyobozi bw'Imana n'ubugiraneza bwayo byigaragariza mu itorero ryayo rikundwa. Uyu munsi ni umunsi Uwiteka yakozeho ibikomeye. Mureke tunezerwe kandi twishime. Murabizi, ndibuka neza kunumvishe iby'agatsiko gato itsinda rito kateraniraga inyuma mu murima wa Hiram Edison. Batekerezaga ko Yesu agiye kuza. Ushobora kwibaza, ukiyumvisha, ukamenya neza mu mutima wawe kw'ejo, ejo mu gitondo uraba uri kumwe na Yesu. Ejo mu gitondo haraba ari iherezo ry'imibabaro, iherezo ry'icyaha, iherezo ry'agahinda. Ejo mu gitondo ushobora kuba uri kumwe hamwe n'umwami wawe. Bakeje ijoro ryose basenga, benshi bari baragurisha ibyo batuye byose. Bari bazi ko bagiye kubana na Yesu. Ariko ubwo igitondo cyari gitangaje, baje kumenya yuko bitari biri byo, maze bahura n'umubabaro ukomeye, bararirirwa. Ariko bene data namwe basaza banjye, kubera uko gutenguha gukomeye muri uwo mubabaro, nimwe ibyiringiro byawe bikomeye byari bibitse. Itorero ryawe, itorero ryanjye. Murabizi, umurimo watangiriye muri Leta zo mu majyaruguru y'Uburengerazuba, mu majyaruguru y'Uburasirazuba. Twari bake cyane, itsinda rito ry'abizera. Twarashinze imizi muri New York.
ariko bidatinze twese twimukiye mu majyepfo y'uburengerazuba, ariko umurimo wacu ntabwo wari utangiriye mu majyepfo. Umuhungu wanjye wari umunyamwaga cyane yaje aho ndi arambwira ati, mama, ndizera ko dukwiye kubaka ubwato bwo gutwara abirabura tubavana mu majyaruguru tubajyana mu majyepfo, tukazajya tunanyura mu ruzi rwa Yazu ku kigo cy'inganda gishya cya Wakud. Twarabikoze, bwari bufite shaperi nto cyane, bwari bufite ibyumba bimwe by'abakozi, ibyumba by'abanyeshuri twatwaraga, kandi umurimo ntabwo wari werekeje mu majyepfo kubera intambara y'abenegihugu. Ariko noneho ubwo twamanukaga mu ruzi twagiye dushyiraho amatsinda mato mato y'abizera, twabashije guhagarika ubwato, twabashije kubaka inzira, twabashije kubaha inzira, tubamenyesha ko tubasobanurira Imana twakunze cyane n'ukuri yatweretse, ndetse umurimo waragutse kandi twahawe umugisha. Kimwe mu bintu bya mbere nzi ko byabayeho kuri njye ni uko nize neza hakiri kare uburyo Imana ariyo kwizerwa, niyo kwizerwa kandi zahora yizerwa ibihe byose. Murabizi, igihe nari umukobwa muto mama yarantumye, nzi ko muzi ko nari mfite impanga yanjye yitwaga Elizabeth. Twese twari umunani mu muryango wacu, ndetse kandi yohereje murumuna wanjye impanga yanjye hanze y'iwacu mu rugo kugira ngo baje gusarura imbuto za hickory nuts. Noneho ubu abenshi muri mwe bashobora kuvuga ko aho ibiti by'imbuto za hickory biri ariho heza, cyangwa se munsi y'ibiti. Oya, mama yatwohereje aho ibisimba byashoboraga kuba byihishe. Nibyo, sintekereza ko ibyo yarakoze byari byiza. Nakundaga inyamaswa. Ndibuka ubwo igihe cyari kigeze twari dukeneye ifarashi nziza ikomeye kugira ngo itujyane ku murimo wacu mu majyaruguru mu mujyi wa Maine. Twarasenze ndetse twiga kumva ijwi ry'Imana. Twarasenze bigera ubwo iyo mu ijuru yohereza ibintu twari dukeneye, kandi neretswe ifarashi tugomba kuba dufite. Noneho umugabo wanjye yari yarize ubwo navugaga ko Imana yavugaga inyuze muri njye, kandi igihe kinini yize gutega amatwi akumva ibyo nabaga mvuga. Noneho umuntu yaje nk'uko bari basanzwe babikora kenshi, yashaka gutanga ngo aduhe impano. Bazanye ifarashi, maze James arayitegereza, niko kuvuga ati, mama, ese iyi niyo farashi twagombaga kuba dufite? Nanjye ndi oya James, iyi isa n'ifarashi nziza ikomeye, ariko iyi ntabwo ariyo farashi Imana yanyeretse. Bidatinze batuzaniye ifarashi ya kabiri. James Woodre yarishimye kandi yishimye cyane kuko yayibonaga igaragara nk'ifarashi nziza cyane kandi yihuta. James arongera arampamagara ati, mama, iyi niyo farashi se twagenewe kugira? Nanjye ntoya, oya James, iyi ntabwo ariyo farashi Uwiteka yanyeretse. Amaherezo batubazaniye ifarashi, noneho iyi farashi yo yari ndende gato kandi ntabwo yari ifite umugongo ugororotse. Tekereza ko bayita Swayback. Noneho James yarayitegereje maze ahita avuga ati, mama, iyi niyo farashi Imana yashaka ko tugira? Nanjye nti yego James, iyi niyo farashi Imana yanyeretse, kandi nawe urabizi iyo farashi yari yo kwizerwa kandi ni nziza, yaje guhinduka kimwe mu bigize umuryango. Sinzi niba hano hari umuntu waba uzi izina ry'indogobe yanjye. Bigeze kumva ibyo farashi yanjye Shari. Nakundaga Shari. Ndibuka ko nayiretse ikamanura umugongo wayo ku murongo, kandi ubwo yabikoraga yabonye ubwatsi, kandi pome yari ihari, yari imwe mu byari bigize umuryango. Ariko se uzi ibyo nize? Muri buri kantu ushobora kwiringira ko Uwiteka ari we mwizerwa uguha ibyo ukeneye byose, aragusanganiza ibyo ukeneye niba ari gusa wiringira. Noneho ubwo ninjiraga uyu munsi hano, nabonye amafarashi yaka cyane ashashagirana. Natangaye maze nibaza umubare mwinshi muri twe wasenze iri sengesho rikomeye gutya. Ndibaza nti, ni iki cyateye gukora aya mahamagara?
mbibaza niba mwarasinze cyane bigatuma musaba Imana kubayobora kandi mukizera ko izabaha uburyo bwiza bwo gutwara abantu binyuze mu kuyiringira. Noneho nshobora guhagarara hano wenda mu minsi myinshi nkababwira igitangaza gikurikirwa n'ikindi gitangaza. Ndibuka ko twari turimo kureba imitungo tugenzura, nahamagariwe kujya mu mujyi muto witwa Romarinda kandi baranzamuye banyicaza ku musozi. Noneho hari igihe abantu benshi basengaga bahamagara bavuga bati, mushiki wacu ibyerekeye uyu mutungo cyangwa igice cy'uyu mutungo ni ibiki, bimeze bite iby'imitungo bimeze bite? Kandi Imana yaranyoboye mu buryo rusange bwerekeye igisubizo cy'ibyo twari dukeneye. Twari dukeneye umwuka mwiza, twari dukeneye umujyi udashobora kwigarurira amashuri yacu, ndetse twari dukeneye isoko nziza y'amazi atanduye. Ariko ubwo nicaraga ku musozi aho nari nitegeye Orange Grove ku musozi muto wa Romarinda, naravuze nti aha niho hantu dushobora gushinga ishuri rishobora guhugura, bitari amahugurwa y'ubuvuzi gusa, ahubwo n'imyitozo yo kumenyereza abamisiyoneri bazima bazishimira kuba bagabura mu murimo w'ubuvuzi. Twari tuzi ko dukeneye ubwo bufatanye bwo gutabara kw'Imana gufatanije n'ubuvuzi bwacu. Nanjye ndicara navuga nti aha niho hantu twagenewe kuba. Hari umugabo wari warateye intambwe mu kwizera maze atanga ubutaka nk'inguzanyo. Umunsi warageze biba ngombwa ko twishyura. Twari tumaze no kugura ibitaro bya Paradise n'ibya Glendale kandi amafaranga twari dufite yari yashize. Ariko twateye imbere mu kwizera, ndetse uyu mugabo w'umugira neza biba ngombwa ko yongera kutuguriza. Mu gitondo mu museke twateraniye hamwe turasenga. Byasaga nk'aho amafaranga atari buboneke, ariko yari agiye kuza. Maze ndavuga nti mwihangane gato, nyamuneka mufata akanya muje ku cyicaro cy'iposita. Bagarutse bafite ibahasha. Mu by'ukuri umubare nyawo w'amafaranga twari dukeneye wari muri iyo bahasha. Twashoboye gutera imbere, ndabyibuka, mu buryo bworoshye twari bake cyane. Ntabwo twari dufite byinshi, ariko ibyo twari dufite byose twatanze ibitambo ku bwa Kristo. Twafatiraga amafunguro yacu ku ntebe y'urubaho rurerure rwari rurambitse ku biti bibiri by'imitambiko. Ndabyibuka, James yaragize imyaka 30 y'ubukuru, yazanye mu rugo intebe esheshatu z'urubaho zari zikomeye. Ubwe yari yishimye cyane. Nanjye ndavuga nti, oh, urakoze James. Twashoboye gukoresha izo ntebe ku meza yacu. Hari hakiriho ikibazo kimwe. Muri izo ntebe nta zo kwicaraho tuganira twari dufite. Yari azi neza ko nshobora kubona uburyo bwatuma bakora. Nibyo twabeshejweho n'ibijumba abo bantu batangaga. Nanjye naravuze nti, iyaba twabonaga ibindi bijumba. Ariko kandi James yazanye mu rugo za ntebe, ariko nitegereje hirya no hino iwacu mbona dukeneye byinshi. Twashoboraga gukenera tapi nshya, twashoboraga gukenera itara rishya, mbese twari dukeneye ibintu byinshi. Ariko abagore bo rimwe na rimwe baba bafite utuntu tw'amabanga duto duto abagabo babo baba batazi. Ntabwo ari bibi, ariko gusa ni amabanga mato. Iyo nabaga nagize amahirwe naronse, habaga ubwo nahishe igikeri mu isogisi cyangwa se mu kabati. Ibyo bikaba amahirwe. Noneho birumvikana ntabwo nari mfite amafaranga menshi. Nashoboraga kubika igiceri hano cyangwa hariya kandi nkagishyira mu masogisi yanjye y'ibanga. Umunsi umwe James yatashe asa n'umuntu uhangayitse. Ndamubaza nti, James wabaye iki? Ni iki wabaye? Mugabo wanjye habaye iki? Aransubiza ati, ni ikibazo cy'impapuro twari twakwirakwije kandi tugomba kuzishyura. Zari impapuro z'ubutumwa. Nagiye kuri banki maze ndeba imari yacu yose kandi byari ngombwa kwishyura. Icyakora nagiye kuri banki uko twari dufiteyo umutungo cyangwa se imari. Nari mbizi neza ko
mu gihe tudafite amafaranga tudashobora gusohora izo mpapuro mu icapiro. Twari dukeneye gucapisha izo mpapuro. Naje kwibuka ya masogisi yanjye y'ibanga, ndagenda ndungurukamo maze mbona ya mafaranga. Kandi urabizi uko nasutse ibyo biceri hejuru y'ameza, ni nako byari byaragenze i Romarinda ubwo twakeneraga umubare w'amafaranga yo kwishyura ku mpapuro z'ubutumwa. Bityo James yabaye umuntu wo kwizerwa mu buzima bwanjye bwose. Nta kindi nashakaga kitari ukwibutsa abantu keretse kubibutsa ko bakundwa na Yesu cyane. Nashakaga ko bamenya byimbitse ko namukundaga cyane nawe akankunda. Ndibuka ko umunsi umwe nari muri Australia, ndibwira ko benshi muzi impamvu nari ndi hariya muri Australia. Bamwe muri bene data bari bararakaye, barakajwe na bimwe mu byo nari naravuze, ariko nagombaga kumwizerwa ku byo neretswe kandi nkabibabwira. Nuko banyohereza muri Australia k'igihano kandi sinashaka kugenda. Nabwiye Uwiteka yuko ndashaka kugenda, nawe ati genda, nzita ku muryango wawe, genda kandi nawe nzakwitaho. Icyo gihe nari mu nama twakundaga kwita iryo torero itorero rya Canvas. Abagabo bamwe bari bohereje abasore bato b'insoresore ngo bangirire nabi, bababaze umubiri wanjye. Abo basore baraje baransanga ndetse barambona. Ubwo bari basubiye gutanga raporo cyangwa amakuru ku bantu bari babatumye iyo gahunda, barababajije bati, ese hari uko mwagenje Madamu White? Ese mwabashije kumubabaza? Maze abo basore bato barabasubiza ngo ntabyo twakoze. Bati yari afite abarinzi iruhande rwe, abarinzi bakomeye cyane. Hanyuma ubwo nari maze kumva iyo nkuru, naje kumenya neza ko burya narindi njyenyine uretse uburinzi bw'Imana. Niyo yongeye kumbera umwiringirwa kandi yavuze ko izanyitaho. Igihe kimwe nashatse inzu ndi muri Auckland, ubwo nari ngarutse mvuye muri Australia, narabwirije San Francisco no muri Auckland. Icyo gihe nashakaga inzu nini ishobora kubamo abakozi banjye n'umuryango wanjye. Mbese mwamuzi umubare w'amazu agenda? Nagiye muri Auckland, inzu yashoboraga kwishyurwaho amadolari 13,000. Ese ushobora kubyumvisha? Umuhungu wanjye yaje ahondi, nawe mama reka ngo ujyane mu nzu y'imiti sanitarium house kugira ngo uruhuke. Ati reka tuje kuruhuka isabato. Umuntu umwe yaraje arambwira ati, urabizi hari inzu iri munsi y'ikigo gishinzwe kwita ku magara mazima sanitarium house, none ushobora kuyireba. Twaragiye tuje kureba. Twagiye kureba iyo nzu, hari hari kuwa Friday. Nabonye inzu yari ifite ibiti by'imbuto byari bifite byose twari dukeneye. Inzu nini n'amazu mato yari ayikikije bishobora kutubaho twese. Hari hariho ibibazo byinshi, ntabwo yari iri kugurishwa kandi ntabwo twari dufite amafaranga rwose. Twaruhutse isabato. Ku cyumweru mu gitondo kare narabyutse maze ndavuga ati reka tumanuke turebe rwa rugo. Tukihagera twabonye nyir'inzu Bwana Pratty. Twatangiye kumuvugisha. Hari hari muramukazi we wishimiraga kumwitaho ku munsi wa Mutagatifu Helen aho yabaga. Mu by'ukuri yari afite ahantu horoheje kubadivandisi y'umunsi wa karindwi. Ahita avuga ati ndashaka kukugurisha iyi nzu. Nanjye naravuze nti ese nibyo buri uyifuza hangahe? Nawe ati none se wowe ushobora kwishyura ngahe? Noneho twaje kuza mu masezerano. Nari narasenze ngo Uwiteka ambe ahantu ho kuruhukira iminsi yanjye. Umuhungu wanjye yashakaga kwigira urubyiniro Shadium, maze ndamubwira ntoya aha niho hantu ho kuruhukira ko
twahise tuhita handu ho guhimbariza Heaven's Haven. Bera aho hantu twahawe umugisha cyane. Ariko nanone hari ahantu ho kwizerwa pe. Numvaga ariho nshobora kuruhukira. Mu buzima bwacu hari ibihe byinshi duhura n'ibyemezo bishobora kudutera gushidikanya. Ariko ndi hano kugira ngo mbabwire ntuzigere ugenda wenyine aho utazi neza. Uje ugendana n'uzi byose. Abamwiringira byimazeyo. Abamwiringira byimazeyo nibo babona amahoro masa. Murabizi mu gihe cy'umwijima w'iby'umwuka itorero ribitara mu mujyi wubatswe mu mpinga y'umusozi. Kuva mu bihe byashize uko ibisekuru byagiye bisimburana ni nako inyigisho zera zo mu ijuru zagiye zigenda zigaragaza amahame atunganye yo mu ijuru yigaragaza mu mipaka yayo. Ngaho bene data n'abasaza banjye bafite imbaraga n'abanyantege nke ntibamenye ko mu itorero ari ahantu Imana itangira igipimo cy'urugero rw'ubuntu bwayo. Ni naho yerekanira icyubahiro cyayo. Kandi ndashaka ko mwumva aya magambo. Ni umenye ko ibihavugirwa n'ibihakorerwa bisobanura ubuntu bwayo. Naho kugaragariza ubuntu bwayo. Yishimira kwerekana imbaraga zayo zo guhindura imitima iri aho hantu. Kandi ndashaka ko mwumva aya magambo. Ni umenye ko ibihavugirwa n'ibihakorerwa bisobanura ubuntu bwayo. Naho kugaragariza ubuntu bwayo. Yishimira kwerekana imbaraga zayo zo guhindura imitima iri aho hantu. Muri iyi minsi nk'uko turi muri iki gihe mbere gato yo kugaruka kwa Kristo tugomba kumera nka Yohana Umubatiza. Imana irahamagarira abantu kwitegura kuzahagarara ku munsi ukomeye w'Uwiteka. Tugomba kuba twiteguye kubona Kristo kandi tukiyibagirwa ubwacu. Imana irahamagarira itorero ryayo guhagarara rishikamye ndetse rigahagurukira rimwe. Iraduhamagarira kwitanga no kwitambaho igitambo gikomeye. Iraduhamagarira gutanga ibitambo bikomeye ngo turangize umurimo wayo. Iradusaba kwigunga gukomeye. Ese waba uzi icy'ingenzi isi ikeneye? Isi ikeneye abagabo n'abagore batagurwa cyangwa bagurishwa. Abagabo b'ukuri kandi b'inyangamugayo. Abagabo badatinya kuvuga icyaha mu izina ryacu. Muri bo ni abagabo b'inyangamugayo kandi n'imfura. Imitima nama yabo itera nk'urushinge rwa Dili. Abo bagabo bazahagarara mu ruhande rw'iburyo bw'ukuri n'ubw'ijuru cyangwa isi byaba bitabitayeho. Imico nk'iyi ntabwo ishobora kuza kubwo impanuka. Ntibiterwa n'ubutoni cyangwa imbano dutanga. Imico myiza ni igisubizo cyo kwicuza no kwihana nyuma yo kugandukira Nyagasani no kumwegurira kamere yawe. Muri ubu buryo uzaba wemeye kugengwa n'urukundo rw'Imana n'abantu. Ubu ni cyo gihe duhamagarirwa gukomera no gutinyuka guhamya kwizera kwacu, tugashyira amanga mu kwizera kwacu. Nyagasani mwiringire. Urabyemera? Mwiringire. Murabizi dushaka kuvuga muri make amagambo yanjye yo kwiyemeza aho navuze ndi mu nama rusange ya General Conference mu gihe gito gishize. Iyo Uwiteka yongeye gushyira ikiganza cy'imbere y'ubwoko bwe ziba ari inshingano zawe nanjye kumurikira aho atuyoboye. Tugomba gukurikira Uwiteka atuyobora n'aho adutegeka kujya. Kandi nk'uko nabivuze kare ntazadutererana. Wishidikanya n'umukurikira ufite intego y'ukuri kandi yuzuye mu mutima azakurengera. Tubana nawe kuva kera kugeza ubu. Ariko tuvuge iki ku gihe kizaza? Ubu ni igihe tugomba kwizirika ku ijambo ry'Imana. Reka mbabwire abantu bakomeza kumbaza iby'inyandiko zanjye
ariko reka mvuge ko niba mushaka kuba mu rukundo rwa Yesu igihe cyose mujye musoma amagambo Imana yampaye. Mbere na mbere nzahora mbashimira ijambo ry'Imana mwakiriye. Iki ni igitabo kiyobora ubuzima bwawe, ugomba kugishyira mu mutima wawe bari ubika ijambo ryayo. Aya niyo magambo agomba kuvugwa kuri mimbare. Ntihakagire umugabo cyangwa umugore unyuranya n'iryo jambo. Ndashaka yuko itorero ryose ribyumva. Ntihakagire ucikwa n'iryo jambo. Iki ni igitabo kiyobora ubuzima bwawe, ugomba kugishyira mu mutima wawe bari ubika ijambo ryayo. Aya niyo magambo agomba kuvugwa kuri mimbare. Ntihakagire umugabo cyangwa umugore unyuranya n'iryo jambo. Ndashaka yuko itorero ryose ribyumva. Ntihakagire ucikwa n'iryo jambo. Amatwi yose agomba gutegerwa ijambo ry'Imana mu itorero ryayo. Abantu bayo bakaryumva kuko isi iri hafi kurimbuka. Iki ni igitabo cyanyu. Iyi ni impano yanyu. Kandi ubu ni igihe tugomba kwizirika ku ijambo ry'Imana. Bavandimwe, kubera ko hagiye kubaho ibihe bikomeye, sinahwema ndababwiye ko kurakara kw'isi kuzagerageza ubugingo bwa buri muntu. Abizera bagomba kuba bimbitse mu kwizera kwabo kandi bashinze imizi muri Kristo, badashobora gutuma bayobywa n'amakosa y'uburyo bumwe cyangwa ubundi. Bavandimwe, kubera ko hagiye kubaho ibihe bikomeye, sinahwema ndababwiye ko kurakara kw'isi kuzagerageza ubugingo bwa buri muntu. Abizera bagomba kuba bimbitse mu kwizera kwabo kandi bashinze imizi muri Kristo, badashobora gutuma bayobywa n'amakosa y'uburyo bumwe cyangwa ubundi. Bizera, mugomba kuba mwimbitse mu kwizera, mushinze imizi muri Kristo, mudashobora gutuma muyobywa n'amakosa y'uburyo bumwe cyangwa ubundi. Nanone kandi abashishikariza gushyira amanga mugahagarara mu ruhande rw'ukuri nubwo ijuru ryagwa. Mbese ahazaza hacu hameze hate? Ntacyo gutinya cy'ejo hazaza. Icyo gutinywa ni ukwibagirwa uburyo Umwami yatuyoboye mu ijambo ry'Imana n'aho yadukuye. Ijambo ry'Imana igomba gushakishwa kugira ngo ryeze kandi ritwiteguze iminsi iri imbere. Noneho menya ko ubu ukundwa cyane kandi ko Yesu akwemera. Ayo ni amagambo y'inkomezi. Buri gihe ujibuka ko ikiganza cyatewe imisumari ku musaraba kiramburiwe kugukiza. Muzi yuko ubwo nari umukobwa w'imyaka 17 gusa, Uwiteka yandamburiyeho ikiganza arampamagara ngo mukorere. Mu kwiyemeza kwanjye, ubuzima bwanjye nabweguriye kumukorera. Mu rubyiruko rwacu hari amagambo adashobora na rimwe kuvugwa keretse tubafashije kuyavuga. Tugomba kubashishikariza no kubatera inkunga. Abo basore uko bameze ubu ntabwo baba bateye itorero icyizere. Uko bimeze uko, ahazaza h'itorero haba hahari. Kubera ko niba torero ry'ejo hazaza, rero tugomba kubatera umwete. Tugomba kubigisha kubaha Imana by'ukuri. Tugomba kubakorera mu buryo bukwiriye. Ibaze nawe, umukobwa muto w'imyaka 17 gusa yiyeguriye Imana. Kubera iki? Birashoboka ko atari umwihariko wanjye. Si byo, kuko ijwi ryanjye ryari rinini, sinigeze nsuzugura. Ryari ijwi ry'Imana. Ariko nanone hari byatewe n'uko nabyifuzaga cyane. Niba mubishaka kandi mubyifuza, Uwiteka nawe arabishaka. Azaguteranyiriza hamwe nabe, maze mwese abajyane aho mutazigera murira igihe cyose muzamwemeye. Ndabyibuka igihe kimwe ubwo nari mpagaze mu cyumba cy'inshuti yanjye cyo kuraramo, Uwiteka yampamagaye abibona ndi imbere ye. Nabonye inzira ngari n'abantu benshi cyane bari bari muri iyo nzira. Mwe n'ibintu byabo byose, ibyo bintu byabo byose bari barabyiziritseho. Mu gihe abo mu nzira ifunganye, bo iyo nzira yarushijeho kubabera ndende mu gihe twayizamukaga. Abatsimbaraye ku byabo, imitungo yabo bagwanye nayo ku ruhande rw'inzira. Abadakomeje guhanga amaso yabo kuri Yesu
nabo baguye ku ruhande bose bavuye mu nzira ariko bari bari bafite kwizera kwiringira nibo bonyine bakomeje guhanga amaso yabo kuri Yesu ndibuka nabonye abafite imyenda yera bafite umugozi utukura uzengurutse mu nda zabo nibo bonyine bakomeje guhanga amaso yabo kuri Yesu nabonye ijuru rikingutse ndibuka nabonye abafite imyenda yera bafite umugozi utukura uzengurutse mu nda zabo abo nibo batanze byose bahara amagara yabo ntibanga no gupfa kubwo gukunda Kristo nabonye abana bato n'impinja nubwo njyewe nari nashyize umwana hasi umuhungu wanjye muto yari akiri uruhinja nicujije imyaka yose ntashoboye kumarana nawe mu gihe nari nakoze urugendo hanyuma mbona ijuru mu bwiza bwaryo bwose ndetse mbona na Yesu nabonye Yesu umuhamya wo kwizera kwacu nabonye Yesu ariko bidatinze marayika anyereka yitonze ibibera kuri iyi si y'umwijima marayika yantwaye yitonze kugeza ubwo angeza ku bibera muri iyi si y'ijima rimwe na rimwe nibwira ko nshobora kwihanganira kuba ndi hano ariko biragoye kuko nabonye igihugu cyiza iyaba nari mfite amababa nkaguruka ngerekeza muri iyo si nziza ibitekerezo byanjye byerekejwe ku kindi gihe nemeye kunyura mu nzira ifunganye kuko nzi ko igihe cyegereje kandi kiri hafi ibyo ndeba kandi ngasabira bindi hafi kandi ubu ngubu kugeza ahazaza ndamutegereje rimwe na rimwe nibwira ko nshobora kwihanganira kuba ndi hano ariko biragoye nabonye igihugu cyiza iyaba nari mfite amababa nkaguruka ngerekeza muri iyo si nziza nkaruhuka ibitekerezo byanjye byerekejwe ku kindi gihe gishya kandi ubu kugeza aho azazira ndamutegereje nemeye kunyura muri iyi nzira inzira ifunganye nubwo bimeze bityo mwami ngwino ngwino vuba nemeye kunyura mu nzira ifunganye uko nzi ko igihe cyegereje kiri hafi kandi ubu kugeza aho azazira ndamutegereje nemeye kunyura muri iyi nzira inzira ifunganye nubwo bimeze bityo mwami ngwino ngwino vuba kubera ko mfite urumuri rw'icyubahiro ndifuza cyane kuhaba nubwo bimeze bityo mwami Yesu ku bwawe ndakwifuza uyu munsi turifuza cyane kubana nawe nemeye kunyura mu nzira ifunganye kuko nzi ko igihe cyegereje kiri hafi ibyo ndeba ngasabira n'ibindi hafi kandi ubu kugeza aho azazira ndamutegereje nemeye kunyura muri iyi nzira inzira ifunganye nubwo bimeze bityo mwami ngwino ngwino vuba iri ryo sengesho ryanjye rivuye ku mutima kuko mfite urumuri rw'icyubahiro kandi ndifuza kuhaba nubwo bimeze bityo mwami Yesu ku bwawe ndakwifuza uyu munsi turifuza cyane kubana nawe turagusaba gukomerera mu byiringiro waduhaye turagusaba ubunyangamugayo n'ubudahemuka bwawe muri ubu buzima bwacu mwami twigishe kurushaho kukwishingikirizaho tube kuri wowe ku bwawe ndakwifuza uyu munsi turifuza cyane kubana nawe nubwo bimeze bityo mwami Yesu ku bwawe ndakwifuza uyu munsi turifuza cyane kubana nawe turagusaba gukomerera mu byiringiro waduhaye turagusaba ubunyangamugayo n'ubudahemuka bwawe muri ubu buzima bwacu mwami twigishe kurushaho kukwishingikirizaho tube kuri wowe turagushimira ku bw'ijambo ry'imana waduhaye kuri uyu munsi w'isabato kandi mwami ndasenga nsaba umugisha
kujya kuri buri muntu wese uteraniye muri iki cyumba na babandi batabashe kuba bari hano uyu munsi. Turabasengeye, turagukunda mwami, kandi tugushimiye ko uri data wa twese, hamwe n'ubundu bwawe uboneka muri buri mibereho yacu. Tubisabye mu izina ryawe ry'agaciro. Amen.